Zeus. A vorbit Ioan. Ariko, ei, fura iwacu jarika. Baretse ati mwumve ubutumwa bwa jarika anga. Arsenal ko idakomeye. Baba yivuga kuri za Sheffield na za Southampton. Urumva ikintu bivugisha ko eh. Werukas, banza umvanga. Imfura iwacu jarika. Reka baza mubwire iki. Ni izina ry'Imana. Ikipe yawe. Urumva? Kwanza uzarebe no kuri Instagram. Ufite ubufana bunga. Ntaba followers igira. Mufite abafana bo mu Rwanda gusa na Uganda na Kenya. Naho ngaho muri East Africa. Nabwo ndugakinye nuko yakinye mabirabura babaye buwe nabande undi niyo mavuye fana. Urumva? Wenda ho mu Rwanda gafanwa ko yakwifanwa na President Kagame. Wowe muri Singapore President yabaga match 2023. Urumva? President wacu yarebaga match. Bana basaza barebye match. Wowe rero nk'umwana mutoya uri kwishinga abantu bakuru kureba match ngo nango ngiye kureba Arsenal. Arsenal bayirebye barayirebye bana. Ibyo urimo uri muyiki? Urumva? Ngifite championa 13 wabonye zingahe? Wa Sharik Instagram kuva yazo wari wapostinga champion. Instagram, Facebook, Twitter, X, bana ihindu izina utara posting igikombe na kimwe cya champion kuri equipe ikomeye. Ikomeye mu biki? Mujye muvuga Man City, muvuga amakipe akomeye. Urumva? Nibura afana na by United bashyize agakombe kuri Instagram. Urumva? Hariya ku Instagram, eh. Snapchat kuva yaza. Haji Jarik, ama social media agiye kuzarangira yose nta kintu na kimwe postingizeho. Urahura postinga Man City buri munsi yatwaye ibikombe. Ugakabya ngo urekipe ikomeye. Ikomeye mu biki? In your lifetime nta kintu na kimwe urabona Jarik. Jarik mu 2003 ku myaka yawe nyizi ntibigaga muri primaire. Ubu se muri primaire wabonye iki kuri Arsenal? Buretse kugendera mu kigare. Ako ntimujya mwumva ukuri. Hey, Thomas Partey yagarutse. Hey, Timba uramubona gute? Ntacyo mubonamo kuko Etihad ndakugaragura. Na nakubwiye ubushize, nakugenda gakubita ngacurita na gakubisa bina nari nkishi. Wey! Amuka. Urumva? Amuka. Sana bari Arsenal muri aho ngaho gusa ngoma. Muri benshi ngo muri benshi ngo mu Rwanda, muri benshi hehe. Mudashaka gufollowinga ni kipe yanyu ngibona abafana kuri Instagram. Urumva? Aho nagendeye mu mahanga muri Korea hano sindabona umufana Arsenal wambaye jezi ngo nawirwa bambaye Haaland Haaland ndabesa bro Haaland hano na Sunumini urumva abafana ba mama ni City baruzi isi yose Arsenal baba muri Afrika mu Rwanda gusa zone Equatorial bro Man City mujye muyirekera Arsenal mujye yirekera basaza bayifane urumva kuko bafite ibyo babonye ba Peter Kagame urumva Peter Kagame umugabo wa Sandrine abantu bafite imyaka hejuru bari muri za 40s muri 30 pige ariko umuntu w'umupeti muto ya imyaka 20 ningahe ngufana ngarise wow ufana ngarise naru ifana me biki bro you crazy hmm otri tipe ikomeye bana muri mu kigare muri mu idini nango muri mu ikipe urumva nuko kujya ugamuka fani ibintu biraho bidatsinda bitagira uyu mwaka dore umwaka uragiye uraze Etihad ndakubamba ejo bundi ndagukubita none se ugira ko nakubabarira ndagucapa Etihad so bad bro igikombe kiri kuri Liverpool na Man City furuge Arsenal ntiyatwara igikombe urumva ziragukubita mujye mubwiza abantu kuri nta revu uriho nta revo nta mwata kufite urumva Kretia na Jesus. Jesus na reku. Reject. Nu chiozo tuko tuwabgizu kuri ni mwombe gusa. Mwombe. Mwona bababgizu kuri. Iya chire. Njebu na reka mungiru kuni nifani raga chipe kanji. Aga chipe kanji kitu kwa chirehe. Urumva. Ka chirehe. Kungu no, numu chitro chaka vili kana ni yoku ya ndichishu. No kuchini chitro chaka vili tukabuza mafranga yoku china. Urumva. Ariko twari yakintu dushaka kuvuga ngo dutere hejuru ngo urumva gakipe kacu sangura kabona gutenga gakipe kacu sangwa karaje nta revu nta revu ibintu bidafite revu nta revu Man City nigira umwanya wo gucika intege nzaza mbabwiza kuri mbabwiye ni team noneho tugize igihe cyo kubitwa ariko twabayeho ndatwaye igikombe cy'amanota 100 natwaye champion eshatu zikuri cyangiye kwiyogeza ya kane yikurikiranya natwaye Champions League nakubise abantu amanota 100 nakubise ibitego bya birenga 100 nakubise trois chiffres bro y'amanota muri Premier League ibintu bitarabaho nakoze amateka urumva
Nini cyane nkabwira umwana nkajya mvuga ngiye fana Man City agashaka kunyishinga uzozanyishinga bibiki bro. Kiye narebye ibintu narebye ibintu ikipe yageragaragwa yakubitsa Arsenal 5 nakubitsa United 6 nyongeza 6 Arsenal ari Liverpool nayo kubitsa ikomeye 5 narayibambye nyikubita United 5 nari nyinshi nagiye wawe nyitera 4 urumva bro nabonye amateka nakubitsa Real 4 nari nyinshi kubita 4 Real Madrid bro nkuba habani nayo kubitsa 3 nta muntu narakubita ikipe narazi kubitsa narazimaze nta mupira nkicene no kureba n'ubugubu rwose sometimes arije mbi dekureba nka match nkavuga n'ingi yarangiye I Carles ngo gwa Carlton ngo kanane bitandatu bro dadek dadek timu irakomeye timu ni hatari bana ngasenari gwatwara Champions League ishore se ugatoya na champion bro rero ibintu bagukona nandi kubabwira ba capo urumva nandi kubabwira ngo ikintu cyitwa Arsenal don't urukumva kukabya cyane mane mwishira ku rwego mutarimo nge nicyo kintu mba ntago nanze kuyifana rwose wayifana buri umwe wese afite ikipe impamva yifana urukumva nkanje giye mfana Man City uzi impamva mfana Man City abantu ntandugo banabize impamva mfana Man City jewe naje gusanga niyo ikipe narebe n'umuntu nafanaga AC Milan urumva nafanaga AC Milan nza kubona abantu Man City bayifashe nk'ikipe wagira ngo yakoze icyaha mane urumva bya bindi bya bisigaye byarateye iki gihe byo kubona umuntu bakavuga ngo eh nguriya muntu ngo ni peteroli nguriya muntu ngo eh ngira tipe ngo ni ya peteroli okay ni ya peteroli okay woye abaona bawe cyangwa se ba boss bawe aba boss bafite ayo makipe mufana bakora aya mafaranga bayakuye tujye mu mateka bayakuye he bro tujye muri kubaza muri Iraq muri Libya tujye kubaza ibyabereye muri za Senegal muri za Ghana muri za Liberia tujye gusura amateka ya za Liberia na za ntuze turebe mu mateka neza ibyo mwakoze dadeki urukumva ibyo mwakoze ibyo abobosi banyu bakoze ayo mafaranga y'umurage bafite yavuye hehe urumva ariko ku mwara bwo ngafite ngo peteroli ngo nikibazo ngo urumva ko ramufita ngo muri mi peteroli why is okay ni muri peteroli why so what ubukonge jundi ni teni imbere ikabona ngo yifitiye zahabu yawe ikagira gutya yikubaka ibintu ikagira ubuzima bwiza umuzatangira ngo ngo nibuye ngo ni mama buye ngo ni mama buye okay hariya baba nabo bayakwehe bro urukumva icyo kintu cyarambabaje urukumva ndababara bro ndanje ndavuga mani itime ngomba kuyifana kubera impamvu kubera uriya mugabo bandi itime y'abashehe bro abantu basenga gatanu ku munsi batagira ibyaha bagiye kujya mu gisibo urumva bakubita abantu nuko uko nahise mfana Man City mvuga iyi team muzayigendaho mwange kuyandika mwange kuyivugaho muyivuga y'iminota 5 bayatsinze ngo twadutegereje ngo kwibutsinde nabo njye muvyumva abanyamakuru bari scam babivuga abanyamakuru babasikama njye mbabwiza ukuri urumva basikama ubu njye ko Arsenal ishobora gutsindwa sibyo cyangwa igatsinda ariko njye sinshobora kuzana ngo nyitorutire mvuga ngo ngo ndetse ngo urayivugaho iki ngo ndetse ngo urayivugaho oya no tera analyse zisanzwe biraho uvuga ko ikipe yatsinzwe uzimbwa impamvu yatsinzwe urebe angere zose urumva uvuge ku itima ariko sometime kubera ko event mida abanyamakuru benshi bafana izo kipe za Arsenal na za Man U kandi zidafite isinda nakomeye barakubitwa barangiza bakananirwa kuvuga n'ikimbi ikomeye mane bro bakananirwa no kuyivuga sino mu Rwanda gusa niburayi n'ahandi hose uranabyumva mu itangazamakuru uzumve za Talk Sport bagera kuri City bakabura icyo bavuga bro nta muntu bagira n'ubugoba ngo ntabafana ifite ejo ndi hano nagiye kureba match ya Atletico na Man City kuri Seoul urumva nagiye kureba Seoul match ya Man City na stade yari yuzuye bro 70,000 bro full house abantu bambaye jezi umuntu anza kugira ngo nabo nabafana igira mureke kuri Instagram yanjye stade yari yuzuye bro imyitozo stade igice cyo hasi etage ebyiri zari zuzuye umuntu anza kukubwira ngo ngo iki umuntu akifata ngo Arsenal ngo biki n'ibikingi n'uvuga ikipe zose mane atera analysis ba professional sibyo ba pro urumunyamakuru n'icyo wahisemo icana ganiriza ngo nta muntu ngushaka ngo kuyumva ni wowe mu mutwe wawe naga ari umuntu udashaka kuyumva ni mu mutwe wawe udashaka kuyumva kwa ko yarakumaze wihangana nayo kuko nta bushobozi n'ose reka mubwire mane ubu Arsenal ijye guhangana na Man City koko are you serious uzagira gutu uzatsinda kamachi kamwe ushitukize ariko ntago wahozaho urumva ntago wahozaho
irakomeye bro irakomeye nongere mbisubiremo irakomeye irakwica irakwicira kwicira gwamura urumva wirwana nayo wirwana ibintu bikurusha imbaraga urumva ejo ndi city zagire cika intege irangire igwe hasi sibyo ariko sinzanza nkahubwire ngo eh urumva nzakugira Arsenal irakomeye bro respect nana yivugeho nyivugeho Arsenal ko ntabwo bizaba intego bwo kuyivugaho ariko wishaka ibintu by'ama discrimination mu mupira bro uyu ni umupira ni football itimi ikomeye iravugwa itimi ikomeye igomba kuyiganiraho icarugira abantu Man City wiganiriza ibintu byo gushaka kumanipira abantu ko umuntu ntaje ntushaka kumanipira nguranganiriza nguracana ngo nganire ngiminota ngo 30 uvuga ikipe ya 10 urivuga ni iki mana yes wavuga ibibazo fite nibiki byose ariko ntushaka kuvuga ngo ikipe ngo ngurumva ngo Man City ngo ngeho ritsinda ngo reka ngo tukomereze ngo tuganire ku dadeki mitamvintura na radio mitamva hoye eromba itimi ikomeye iganirweho ikipe ikomeye ivugwe uyivuga utanashyize mu rutundi tuntu tw'ibigambo gambo okay ikindi kibazo kimwe bibiri urumva yaraje tarariki ariko mbabwiza kuri mana you have to be professional sibyo you have to be pro umva Jari kari ndashaka comment za Jari ke yagiye ariko gusa najye gutangira ikiganiro Jari kari he ngo kwanza namuzane tube tunavuga banze musomere jewe nyikora kuri radio mwana nyumvaga itimu zose narazivugaga amani ngo Man City ngo Pep Guardiola ngo nta muntu ushaka kumwumva urumva ligango iyo ngiye kuvuga ngo mani bro abafana ba football bumva ibintu byose mani ibyo bintu mwishyizemo ni ibiki bumva ibintu byose uziko reka mbwire umushobora kwicira kakanya kuri live maze musigare muveho muri babiri nicare mbaganirize banire ya company bro uyiryoherwe mana cyo kwicira nka nkayikuganiriza banire fresh akubwira ukuntu banira kakanya idashobora kwirukana Vincent company kubera iki tamwirukana kandi after zibitambi kubera iki tamwirukana nkakubwira bro ukabyumva kandi ukaryoherwa ukambwa mana position nziza mana kubera iki you have information utigeze ugira urukumva banire nge nkurida kwikira kugize ibaze banire ndicara nkumva abafana ba bandi cyo bavuga ku ikipe yabo mana bavuga ko iki batirukana company urumva ariko impamvu batamwirukana no kubera iki ntagara kuvuga ngo numwirabura ngo nukubera ibiki oya nuko company itimu ye yaramutereranye nta amafaranga ba boss bari bafite baranabitangaje b'ikipe ya banire nta amafaranga bari bafite yo kujya ku isoko kugura abakinnyi abakinnyi bazamukaye mu kiciro cy'ambere nibo bakomeje gukoresha bongeramo utuyere maduke kompana ratira arayegeranya urumva abafana nabo baramwumvishe baravuga ati kompana uri umuhanga baratuzamuye ikindi ntago twagutera amabuye ibyo ukora byose ubiro kubishoboye ariko nta muntu ushobora kwicanga kugira kompani why byanalize bijye mu nkuko kundi kukubwirwa urumva abafana babandire barabyimbira kuvuga ati kompani gumana natwe ni wowe watuzamuye ni wowe ntwari yacu aba boss ni bakubankinze urumva ibintu nk'ibyo That's it. Ngo tewongo umvugiye akantu kabisa ibintu ngo City ihora itsinda ntago. Ya, uya ndiko mbwire umutima mubi n'ugufana, urumva? N'ugufana babwara bafashe bakagenda bakaba bafana, urumva arababara. Man, itimi itsinda, uri kwa Barcelona ya ba Messi na ba Xavi. Mu mutima wumva ngo ayivuga utayifana uri umufana wa Real nta mufana washobora guhitinyuka ngo wajya kwivuga ah Barcelona yatsinze ibintu ariko bro it's relevant talk about the team praise the players urikumva eh bro aka kana kitwa Foden Kevin nta wari uhari na Haaland bro kayobo kafashe ikipe urumva kafashe ikipe karayiyobora urumva kayitereka ku murongo gatsinze ibitego hafi uruhare rw'ibitego bijya muri 25 bro gatsinze ibitego 15 gatanga assist 10 gakoze ibintu bitabaho mu mupira iyi sezo karayihetse ni nako ka best player ka Man City yes Kevin yaza gatanga assist 12 muri match 11 amaze gukina ariko bro ka Foden karakoze iyi sezo ariko ntushaka kukavuga mutima mubi he urakavuga ugahita urwara man tuvuga kazi bazanyica bazankubita bitandatu none rero bundi eh dukomeze Man City ntacyo twayivugaho yatsinze
ubungo umva mbabwire utuntu remo zaye mureba neza abantu banje mukurikira ndabizi ko muri abahanga abafana bo mu mupira mu Rwanda muri abahanga abantu bumva ikinyarwanda n'icyurundi ngo kurikiriza radio ndabizi ko muri abahanga bro mujye mubumva urumva muna bentimide muna bantire mu mabwire ati ibyo bintu muba muri munaka aribyo urumva ubu hari fame zigenda ziza zitandukanye muri ibuka mu myaka yashize United yajya gatsinda gategwa kamwe kamwe igatsinda kamwe kamwe nka match eshanu itsinda gategwa kamwe kubusa kamwe kubusa kamwe kubusa kamwe kubusa bagatuvuga ngo ya ngo nibyo ngo nuko ko ngo fagasona twari bikombe ngo nuko ngo kanga twari bikombe muri byuko ibyo bintu ngo nuko ngo twari bikombe ngo kimwe mu gitego gikomeye cyane ngo nubuhanga bakanariza bakanariza ejo ndi city maze match eshanu itsinda gitego kimwe ngo ah ngo yabaye wiki ngo ntigitsinda ibitego ngo Guardiola ngashige yinjizwa cyane okay amaze kwinjizwa cyane ejo ndakubise kimwe kubusa kimwe kubusa kimwe kubusa match eshatu ngo eh ngo busatirize bwe ntago bari gukora ngo Kevin afite ikibazo ngo naharande ngo bari gutsinda ngo basufuye ngo mu mutwe ngo bakananirwa ngo bira ngo binaniza abakinyi cyane ngo ku buryo ngo mu mutwe ngo banandirwa ako bro kuki mutavuga icyo gihe kuki mutavivugaga icyo gihe Ferguson atsinda kimwe kubusa mukaba mvuga ngo ngo champions ngo nuko bakora ngo twangwa atsinda igitego kimwe kimwe eh nuko igikombe gitwarwa None kuri Man City tinza kamwe ni ikibazo. Eh? Bana niwe kwataka. Bana niwe gukina umupira. Kwataka byabananiye. Ariko bro, try to find the things positive bro. Talk positive things on the team bro. Essaye rega. Arrête. Rumva. Harandi mupira wa munaniye ni kamwe kubusa ejo Arsenal tinze kamwe kubusa mara match nkenye ngo ikipe zitwara ibikombe ni ukuzikina ntago ashaka kugira ngo umutwe nguva ngo bitaravaye muri mantare ariko mana we akuke abantu bakunda kurenganya mana itimi irakomeye ikipe ntago yahura itsinda bitanu ntago yahura itsinda kimwe kubusa nta nubwo izahora itsinda ikipe iri gutsinda resulti yo zabonetse zo zabonetse try to find the things positive bro fuga ibintu ubona uko ibintu biri kugenda neza ariko not kuvuga ngo ngurate kuvuga ngo ibintu ngo biraho uzana amafame y'utuntu tutu eskize buri munsi ku ikipe eskize ku ikipe mana si itsinda byinshi ngo ngo yahuye n'ikipe yoroshye ikipe yari ifite bagata bashaka ibibazo byose by'iyo kipe yari ifite Arsenal yatsinda West Ham ibitego bitandatu. Baga praising Arsenal, ntibashaka kuvuga ko West Ham akinisha aba defenseri 9. Abakinyi ba defendi 9 bro. Nibo batsinze bitandatu aba defenseri 9. Moise yatsinisha aba defenseri 9 kuri Arsenal. Yende urebe line up. Ariko nta ushobora kubikubwira. Bose azaza kugira ko Arsenal ikomeye. City ayitera bitandwa. None bya City. Ngikipe n'ubundi ngo abakinyi baravunitse bagatatangira kugira imvune nk'eshanu zabonetse bagatangira kugira ariko nta ushobora bro. Utsinze bitanu watsinze nde banire watsinze nde ako bro ako mwaje mureka shama propaganda shama propaganda ko ntayakunda koko ibyo ni byo byatumye mfana Man City bro nyoma vudohora duhanganye n'itangaza makuru ejo mundi Klopp sinzi team yatsinze niye ni Brentford uzitangaza makuru propaganda zazanye kuri Liverpool imaze gutsinda Brentford icyo gihe yikubise ku manywa niba ari 4 niba ari 5 arangije umunyamakuru agiye kubaza ikibazo Klopp yaramubajije ngo umve nawe ako kantu ngo Klopp ngo Liverpool ngo ibingi koze ngo nta muntu tabikora ngo imatch wayibonye gute urikumva aho nahere ariko Pep yakubise 5 bahita baza bakavuga ngo mwakinye neza ngo imatch murayibona gute ntashobora kubaza iki kibazo ngahere asasira avuga ati City nta muntu tatera 5 imatch wayibonye gute ntagashobora kubikora kubera iki na barababaye mane bro ngare ibyo rero ako kababaro kanyu n'agahinda niko katunye mfana ikipe mane ako karenganya muyikorera buri munsi muyigaragura ni kago gatuma mbahambira nk'abashwanyaguza mane niyo mpamvu nta muwe njya ngira mane bro iyi weekend nampuwe Etihad ndakica ndakahambira amaboko urumva ubushize na gateye bitandatu hat-trick ebyiri double hat-trick bro rai furaha urumva raha ya mpira kudadeki harandi hat-trick foden hat-trick ndagahambira none umugubu karaje nta na gatatu gafite bro show yaravunitse marasiya ntawe uhari nta gatatu ifite bro ndayihamba
Baba nini tera munsi ya bitanu mana iyo nyite nka bitatu ndababara mana bitandatu bro birindwi mana ndashaka kugambira fresh mana bro ampuwe itimu ni mpamvu nyikunda mana city mana uzayivuga yo magambo yivuga hariyo yose kare hari naragiye ku kibuga cyakunganya kimwe kimwe ngo ah ngo Real Madrid ngo match ngo ntirarangira Instagram naraje mbira liga ndamugira liga ni ikipe yange yihambiranye ndayikanda free ndayihambira bro naraje ndagahambira itadi ngakubita bine bro muri bukambere ya match ya Bayern ngo Man City ngo return ngo ni kwa Bayern ngo ntakizakora ka Bayern naragafashe Etihad bitatu bro naragahambira nari nkishe man i team bro akarenganya umuyikorera urumva ni wo mujinya mbagirira man dore jo n'umwazanye no buri munsi wa ufite twesikize ubonano ngo bazanye ngivyaha umana sitinge ifite ibyaha 115 ibyaha 15 ni ushaka kuzashyira 2500 man bro tuzaruguna na mpaka dadeki urumva ngo man sitinge bazayimanura akantu kose kaje man sitinge bazayimanura man sitinge bazayitirika hasi man sitinge bazagira gute bro bazayimanura bro uwo wimanura ninde wowe ufite ubushobozi is team ni wa isiba mani bro I will die for Man City bro ibazi man urukumva ikamba tell story z'ukuntu nagiye kureba match ya Man City urukumva Man City ejo ndi yaje hano muri Korea ndavuga imatch nzayireba urumva kufa kupona ngomba kuyireba bro itimu nagiye kuyireba man ticket zaye zarasha bayishyize ku isoko bashyize hanze ticket za Man City yari yateguye na kupanga ni nka Amazon yo muri America ni company igurisha ibintu online bafite website niho nyine umuntu aguri ibintu byose bisanzwe niyo yari yateguye rero ifite na app yitwa Kupang Play turebera ho Liga nandi ba championnat hano nibiki byose urumva yari yateguye man baramamaje bashyira hanze ticket za Atletico na Man City bro zahise zishira bro zarashize ticket nayikuye kuri black market uza amafaranga nayiguze bro muna yarangiza kuvuga ngo ntagufa na Man City man muna yabagusa uza amafaranga nayiguze nabonye ticket yo kuri etage ya nyuma hejuru abakinyi nabubonaga nk'ubushishi uraseka ariko team ndavuga ba bro ndajya kuyireba bro babarira urumva ngo yabaye nkara bro uzarwanya iby'urwanyu rwabyo byose uvuga ubugambo mwitangazamakuru wiyandagaza ariko intara bafashe ntayi barekura man urazana ibibazo baragukubita nabi bagusuhinga man bro ngo Man City yabaye nkande shawe nibyo nakubwiraga man intara barazifata bakazibika man bakazisekiriza ukajya ukavuga ugamba ukiyahura ukagaruka bakagukoma baga bro bakura sana nabi bakwirukangana man intara barazifite sigara mu magambo man aturaje bari safe kudadeki rov urazana ubugamba man icyo nkundira ibihugu bikomeye man nikiriye man ubugamba si yose mugatera mugashyiraho ubuhana ubugamba fute mugaya koma bro uzana ibikino baragukubita nabi man uburu mutwe we barakugatizana umutwano turashaka umutwe snipers hari sasa kukanya bro that's Man City muri premier muri football man urayirwanya ukora ibyo ushaka iratimwe mpamvu nyikunda man niyo mpamvu n'abafana bayo ubona bari die hard man they keep quiet uwavugaho ibintu katukamona turiceceke abafana bacu ntibasakuza ngo bajye bavuga ikizo uravuga ndumva ku cyumweru turahurira ku kibuga bro ku cyumweru turi ku kibuga hariya on pitch naho turi buganirire naho tuganirira niyo ntebe tuvugiraho harandi bazamutwara harandi aragiye harandi kuva Man City yafata kunagwe rava muri Atletico kunagwe zakinira Real kunagwe Barcelona iramushaka kunagwe Chelsea iramugura kunagwe zasimbura Drogba ibinyamakuru bikandika buri munsi turatsinda tugata dukukizwa utuntu dusindwa bahita bazana bazanye charges urumva ejo ndi byaha UEFA izaguhana UEFA izakumanura UEFA izakora gute so what bimeze bituma ngo ubuyo UEFA iri hehe dadeki rova sande ndahana bro sande ndahana sha abafana ba Man City kintu nababwira
bro itimu yacu turayizi tuza karenda kandi korerwa mu itangaza makuru guhera ku munyamakuru wo mu Rwanda kugeza ku munyamakuru wo mu Bwongereza cyangwa wo muri Premier League ndani urukumva tuzi ko nta byiza batuvugaho ariko itimu yacu tuzahora tuyidoda urumva tuzahora dukaze tuzahora dufite ikipe ikomeye kuva tugifitwe na Sheikh Mansour umugabo usenga gatano ku munsi w'umuyisilamu bro turacyakaze aho tuzaje tujye Gwabutabura wa Man City nzabamara bro izere sha nzabamara bro nzabamara ni yare yare nago ariko byambuza kuganira ku yandi ma equipe sibyo ndayakurikirana bose nwo muvi bya United ntabikurikiranye neza kanababwira n'utuntu mu mutanaza aho ibintu byose ngenda bikurikirana nta kibazo mu mfite ariko nanga karengane nanga n'umuntu wishyira hejuru nta rweguriho ibintu byose by'igihe byabaye utuntu tumeze nk'udupropaganda tw'udupropaganda tw'udupropaganda numva ibyo ntitubikunda rero twebwe proof mu kibuga tugende ibibazo umuse ndashaka kubaganirira sha ejo ni independence ya Korea independence bafa ku maboko yaba koloni baba Yapani baba kolonije so ejo ni na makonje ubugihugu cyose kiri off abantu bagiye mu tubyinira mu kanya ninde wishyize hejuru bro n'abafana ba Arsenal man batajya bamenya urwego rw'ikipe yabo ndagenda byanga man ndabyanga kabisa mujye mumenya urwego rwanyu ukumva giye nkunda umuntu uca bugufi so rero buriya abafana b'ikipe ya Chelsea ntibajya bavuga buriya abacere bafana ba Chelsea n'abana beza babibereye aho team yabo ikabahoye bakiyakira bakicicekera uzahere kuri ba Mike Karangwa urumva n'abana beza babibereye aho ngaho nta munwa nta biki nta wapi kabisa ntabyo kwishyira hejuru ngo bavuge utugambo ngo bagire gute reba ikipe yabo yaraguze igura ibikinyi by'amamiliyoni irasara ku isoko ikangamana hako nta muntu n'umwe wabonaga wasaze wasizoye parapostinga bisanzwe itimu yabo bakavuga ati biri gupfira ahangaha n'ahangaha bizagenda gutya na gutya nyine ukabona ko abantu bari hambo barimo baza umupira havuna ati n'ameze nk'abantu batazi umupira bro ubu genda nkubona umuntu umuntu urumva njye umva samagase vraiment bro ça me fait quoi je dis wesh aba bantu baza umupira ubundi kuri revo kuganira n'abafana ba Arsenal kweli football njye mbaganiriza kweli mbabwira umupira ndashobora guca bugufi ngo mumenye urwego muriho mani muzabanze mwirenkinge mani mumenye revo muriho urumva nimumara kumenya revo muriho muze tuganira umupira n'ukuri kw'Imana ko gye mbona ntago muzu rwego muri we timu ya urumva ntago mbona ntago numva urwego muriho je sais pas je comprends pas urumva vraiment nge hazaza hagira umufana Arsenal aza hana amugire kuki mutajya mwiyakira ngo mumenyere vo zanyu ko nge nkiyubone nk'umuntu akavuga ngo goma itima ngo tuzakwica mana wowe mbabarire wumva icyo kintu niba situguni ikomeye bro itimu yanjye nanjye ubwanjye ndayireba nkatinya ngo tuzakwica we ngo tuzakwica ngo twe ngo tuzakwica wowe uzanyica uri gukina man uri gukina n'umuriro man Arsenal turi Etihad bro ejo ndi muzaza Etihad man do you even have a confidence bro yo kuvuga ufite confidence yo kuvuga man bro uri ufite nagonya numva ntago njya mbumva bro nago mbasha kuba n'ukuri j'arrive pas nago mbyumva man kuva mu 2015 Arsenal iheruka gutsindira Etihad Mikel Arteta gikinira Arsenal bro iyo team ngo niyo yateguye ngo kuzaza gutsindira Etihad waciye bugufi ukavuga ati bro mane eti hadi simbizi ko tuzahavises bizagenda biti birakomeye ibana ukabona ko ufite n'impungenge ariko umuntu araza ngo tuzakwica mane tuzakwica ukagafata ukagasuwingamo bitandatu kubera amagambo nimwe muniteza n'ikipe zose n'abakubita byinshi ushize kari kasaze ngo kaje eti hadi kasaze bavuga amagambo uzi inbox yanjye iba yuzuye njye n'iki kintu kiri kutuma narababwira nuko ntimunyandikira mane Declan tuzakwica Ibana tuzakwica twebwe turakomeye Thomas Partey ameze neza Ibana Gabriel Jesus Brazil Man City twarayisakuye ariko Man City yarasaze kurekura zitcenko na Jesus kweli yarasaze
ira komeza adversaire mwe mwana umva tuzaba bro naraga bana we nari nanagawo naraga vuje ugiwona cyacu ari kigabo hari kigabo ari kintu araka video sizimo mwana akabonye iki kigabo nari nko ku kwezi kiza gi ubundi akande kagaho kagata kagi nyuma y'ikibuye kakihije kikagakura kikagakubita hasi bro iyo nakoze da Kevin nagiye kubona mbona akuriye defense yose nabukurikiye nkakora hari ishwa nizamu ndavuga ingi iri mu biki bro mujye mugira imungenge mumenyerevo yanyu nk'ubu ngubu mwahatana n'icyo gikombe mwagitwara pe ariko mu bihambo man kuba hambo nibyo bituma ikimu yawe inakomera man yubaye hambo you don't have to talk too much ngo usuyinga abantu bose batereke hasi ugire gute huya man kinda buhoro ibantu uvuga ati ibantu abakini bacu bameze neza muri iki gihe ibikini iki umva kwanza ubu ntunareba man ntunareba na football paper rusha club abarusha bari abana bose man umupira abarusha umupira bari abariteta ariteta yigeze kuza pressing paper urumva ndibuka umupira ufatwa na Stones awurekura kuri Haaland akora control awunagira kuri Kevin De Bruyne brombo ne mwizamu mitkere teta ntiyari yateguye ibyo bintu kubikora ntago yarazi ko ashobora kwitera second ball bro ntago yarazi ko Man City degaje igipira kirekire mano uwo munsi Pepa itahindura ibintu bro amukubita baro amukubiti hari umunsi yigeze kuza pressing Arsenal pressing icyo giye ko ari ku kibuga cyayo twayiteta tumoja urumva a pressing a pressing Pepa arangira avuga ati mvambwire ura pressing ni homme libre fata umupira homme libre numva ngo twakoraga icyo bita one touch double prayer bro twayikubise umupira one touch double prayer nuvuga iki numva ni Stones arupasa woka umusubize Stones usubize woka umusubize nuko abakinyi babiri nibasubiza kuri woka bahita batakaza umupira undi wa muntu uri free watanze baro ni wosigara uri free bro twabukubise baro tatu taktike za atari man life another level bro nuvu nga twabiretse ubu ngubu nta bya city twongera kuvugaho twabiretse urumva ngo ufite ngikize cyo kuzatwara championat wallahi bro datino wallahi bro ibyo bintu ako bro geri ragende mwa afinalisti na none ugiye ikintu kinantangaza man uzi ikintu gituma se mvuga nibi bintu harya umuntu ashobora kuvuga nk'ikintu ukavuga ati uyu muntu wenda na revoye ariko ikibazo nuko bivugwa n'umuntu ureba w'umuhanga man akaguhamagara umuntu w'umuhanga wubaha ukumva rakubwira ngo Arsenal yacu zakwicisa sezo are you serious wi ibi bintu wabitekereje ibyo ni kumbwira ubu abaye bakinye sufite wagira icyizere yes kimwe yasunika yatwara igikombe yagitwara pe yaragitwara ariko be humble abantu bari imbere yawe barakurusha sibyo ugomba kubanza ukabimenya ngiye rekamubwire ibayani taragira ibibazo nemeraga yuko ifikuvuye kuguza Ken navuga nzahangana nayo bro urumva navuga ngo ibayani I cannot trust them umva bameze neza ariko ngo wese ko tushere nyina nzanye ibibazo n'ibiki byose ariko navuga gati umwe bashobora kugerageza ariko aka kanyu isogonda tuvugana City ni grand favori ya Champions League y'uyu mwaka ni rwangendanye gusa bro n'ukuri ntabwo nakubeshye ni rwangendanye yonyine ibya football bibaho ikarita y'umutuku sibyo ibintu nk'ibyo ngibyo bigahindura match ariko aka kanya iba na Real sinye Real none idafite umwataka mane yababa we wayinkopa kare ibintu nyikorera nayihambira bro nayica nabi nayikubita nabi cyane nta mwataka ifite bura Real yiza kubifite nka Kane ai nagira ubwoba navuga ati team na nizananyice ariko aka kanya nta mwataka ifite bro iri hasi rwose nacyo nakwizeza okay yeah Cynthia Raisa komativa Yungu yu Cynthia Anaisa wiyi segurcha ni umunyamakuru ukomeye wa RC Huye no anani guhuye RC Rubavu Radio Rwanda numufana Arsenal bonawe ngo yari muriro ngo Arsenal Etihad tuzabarasa wamubonye kandi umunyamakuru ngo tuzabarasa this season ngo turabakubita home away ngo kandi ngo nta gikombe tuzatwara ibaze kwendi Etihad gusa wahavurinde sha ndakwemera ariko ntuzatsinda Arsenal urababona mwabonye muri comment ivinga nababwiraga
ariko mungwibiki man mwazama ibyo bintu munwa abafana ba Arsenal niba abantu ba mbere bari die hard man die hard guys wowe ako bro mwagiye mumenya urwego koko mbabari umbwira ukuntu ba wumva sibyo Arsenal yahagarika Doku Haaland Kevin Bernardo Silva Foden Rodri bro ndeka ndekira ngo ndeka aba defenseri ntacyo mbavuzeho abo bantu bose ukabajisha ukabahambira 90 mani na defense irimo magara yes bro eti ada itatitira maguru bro magara yes igihe cyose mubonye muri defense ya Arsenal turi eti handi mbandi kwisekera gusa magara yes bro Muite mushyire mo comment zo guseka kuri muri muranga ndashaka comment za setse kabisa magara yese eti adi man buri yango niko dutanga nizo excuse leta bazana sha mushyire mo tuntu ko guseka man magara yese eti adi man ari ibintu reba ari gereka mu uyu munsi nahisemo kubabwiza ukuri kubera ko muri ya knowing man ibintu mwirwa mu nyandika nibyo bitugutuma babwiza ukuri urumva ngarise narira kwica hugo edo dore twatuntu twabo magara yesi bro ye baba we baba uramu defenseri arakuze man ari muri status ari mu myaka 30 yahinduye imyaka magara yesi yarafite uruhare man yarafite uruhare none yaragiye muri Turikiya bamushyiraho umusatsi man urumva musaza uburaha bagenda umugongo warashize pro uriya Etihad ni umukomo bamba defense uriya ni karita y'umutuku ibirimo Etihad ntiyari mora Etihad ngende nigeze no kubwira n'abafana ba Arsenal Man City mu kinye nayo ni Man City meze nka Kevin uhari urumva Kevin yavutse ku munsi wa mbere wa championnat twe dutangirana nabi sezo match yanyu no mugize n'ibyago ije ku kibuga cyanyije ku munsi wa karindwi wa championnat Yene ubwiye ni mari match nta niki nabwiye mwayese namutayitsina nta kivuze kuko nubundi muzandusha tugiye guhura ndi imbere nota ryanyu ndaba suwinga ndabamara urumva brother watubwiye kuri Barca management coaching ndetse na development ya projet z'abakinyi batu Patrick reka tureke ibyo ngivyo bya Arsenal mane n'abafana baba baraho gusa tabenye ibyo babarimo cyo bari kugira Emi Rwanda ikinege Emi gwino sha tuvuge requesting atwe tuvuga sha mfite umwanya wo kubaganiriza uyu munsi ngwino twe tuvuga umva mbabwire Arsenal moye mwiretse Arsenal ni timu ngiye mbona ikintu kimwe Arsenal yagakomeye ariko ikibazo cyayo nayo ntago yifashije mana ngiye ikintu gituma mbabwira mbabwiza ukuri ntago mumenye urwego gukipe hanyu ikintu imunamenye urwego gukipe kibikeneye urumva ikipe ntifite umusimbura Bukayo Saka Bukayo Saka ejo mu kwezi kwa kane ururimi arabarutwaye monoki reka udutwatangiye Champions League imibyizi na weekend reka twagiye urumva ururimi arabarutwaye monoki agiye kunanirwa ninde uzamusimbura nawe okay ibyo ngiye ibyo ikipe ya Arsenal nta mwata kigira ndarumva Kent ya Jesus baraba naba forward barasaba ataka yakagombye kwa mbere rwo z'umuntu nka Ivan Toni sibyo Arsenal iza kugura Ivan Toni ikagura nka Pedro Neto ikongera mu ndi mu wingu zo gufasha Bukayo Saka iganyuma ikaguramo na rutayizamu najya kandi bet na itangana na Arsenal ni irakijyanye nahita bikugira ni irakijyanye ariko ubu ngubu wowe ntabwo ari favori man yagitwara ariko ntabwo ari favori ndi mu kazi gatsindwe ka dupange muri iyi minsi tuganire Emi ntari bibazo bana Emi wari kugihe uyu ngubu ni umunyamakuru ukomeye cyane muri entertainment yibereye kugihe Emi okugihe asante sana man None tubwire se harandi byashoboka ko yajya muri Barcelona. Okay. Turaje kubivugaho. Bya Barcelona turabivugaho. Ariko entreta ikintu twanze kuvuga kuri Barcelona cyambere mumenye ko ni ikipe ikennye. Miragurisha intebe za Stade Man. Jubanzo heraho ngaho. Ni ikipe yagurishije ibikoresho bya televiziyo Barca TV yaragurishijwe. Can imagine iyo ikipe ushaka kunganiraho uri kubyumva. Iri kugurisha no kwa ngo intebe zari ziri muri kampuno. Uragenda ugajya gutanga amafaranga amadorari mano ukagura intebe bazishyize kuri cyamunara urumva nimi intebe mwigura amadorari 80 uragenda ukayigura ngizabe ngo rwibutso urumva iri kugurisha intebe mane zo muri stade bro heraho ngaho yagurishije ibyuma bya televiziyo Barca TV ntikibaho mane
basho TV yarafunze urumva ikipira kenye none urukunga ngo proje ngo zabana batoya Barcelona ikintu kizayigarura ni kimwe naya makampani azashyira hamwe nayo hanyuma iga ikagarura amafaranga nyuma yuko izabimaze kugaruka kuri stade irangiye kubakwa ubu ngubu iri muri cyagenga kimwe Arsenal yari irimo iri kubeshya abafana guhera mu 2007 kugeza mu 2020 gutya aho ngaho dok reka tuvuge kugeza kuri Wenger giye kuva Arsenal itangiye kubaka stade nta mafaranga arifite na Wenger arabivuza none iki yakoraga byari kubeshya abakinnyi byari kubeshya nako abafana bayo ikabeshya ngo twazanye gutwana ngo twanasiri ngo twakasanya ngo twakirishi ngo twande iragende zano bwana izana bugakinye iragende irashodekanya bwa Fabregas bwande bwose ikabuza n'ubugakina umupira ikabeshya abantu ariko mu cyukuri nta mafaranga arifite bwo kugura abakinnyi ntago ari guhangana ntacyo ari gukora na kimwe urumva ufite amapera imyemba akagenda gukusanya kubishira muri ambaraje kube hanye na kantu ka class ya ano mutipe umutipe arimo ari kubarirwa mu madorari aza kudusura inanga akaba ari uduha ibirori ariko icyo kintu afete wa mugani nizo podcast zirakenewe podcast twe tugira audience mu Rwanda ni podcast zivuga umwana waraye uriye cyane indirimbo igezweho beef mu bahanzi ariko ibintu nkapano yabo batipe baze nika nguruje Eric you uyu mutipe wa madrome etifre muri karitse ni banka ye bari bamwegera twakuranye ariko nugizewe na icyo namubwira ni fatisha manga yawe na hari festival gisenyi umuntu nkunguwo w'umwentrepreneur ntago babyumva hari nk'abantu icyo kintu ariko kiri muri culture y'urubyiruko rwacu cyo kumva ngo niba umuntu anagiye no hanze nibyo wari uri kuvuga wenda ukagira gutya ukajya hanze noneho hakaba hari abavandimwe bawe bakiri ubukeneye nyine kwitaho n'ibiki byose usanga ibintu muganira ari basics ari ibintu ngire nkeneye kwishyura inzu nkeneye iki nkeneye urukweto ngire gutya ariko ntazagire nk'umuntu ukubwira ati mana njye ndambiye ukora cyangwa usaba nibi ubishoboye mpereza ngire miliyoni 6 cyangwa 4 uri kumva nshinga ikintu ndaba hari umupeti wo mu rugo wambwiye ibintu ngo byo gukodesha imirima nk'ibyo wari uri kuvuga uwo munsi uwo mupeti ubu tuvugana asigaye afite abakiriya mu Budage we azamaju muri vakansi urumva kubera iki afite ni ukugira vision no gutinyuka ariko ikintu cyangombwa ni muri iyi myaka mwebwe muri hagati y'imyaka 25 nimudatinyuka ubu ngubu nk'uko wabivuze uzashiduka wabonye wa mutipe uri ku gasantere na kamambiri cyane kongora ibisheke uri kumva wiyahuza urumogi na kanyanga kubera yuko uzabona abantu bari kukudepasa nk'uko abivuze u Rwanda ruriruka nka byatari none se reka mubwire ubu aba basaza tutagiye kubanariza ibintu byinshi aba basaza bacu baryamye mu biryogo ubu babayeho bate kuki tutabafatira urugero babayeho bataka kanya bariye umuziki sibyo barakubwira uburyo bari abakonvere bakomeye cyane muri 1998 hashize imyaka ingahe bari bafite 30 iki gihe bari muri 50 aka kanya babayeho bate ubuzima burakomeye abantu rega bashake bavuga ibintu byose uko abantu bavuga ngo ubuzima burakomeye ngo rigire gute ariko nitwe twabyiteye bro kubera iki kubera kubura abamenta nta muntu watugiriye inama uriya mwana wakoraga ubukomvayeri muri 1998 aka kanya akaba ari mu myaka 55 ari kurwana no kubona ibishyimbo na capati wijya mu bakomvayeri bafataga wijya mu bakomvayeri bafata miyeti jya mu bakinnyi b'umupira bafataga miliyoni urakoze cyane sese jya mu bakinnyi b'umupira amazina ngiye gutanga ariko abantu bari gukotora baryaga amaprime ya setsa bisa $900 ku cyumweru sese niho nahereye kare cyo kuzamura iyi topic nahereye ahantu ndi kuvuga ngo umugabo kuba umugabo ubuzima burabikwigisha urabyiga urabikorera
none uyu gize imana ukagira mukuru wawe nko ngo buturi kuba bakuru babantu hano benshi uyu gize imana ukabona mukuru wawe ugufungura mu maso ufunguka mu maso kareba isi urayireba ukabona ko nta muwifite ibyo uri kugira n'abyo akakanya ukamenya ko nta mpuwe na nkeya zihari hano njya mpura n'abana nge nkunda nakoze ibihugu bya Aziya ibihugu bya Aziya hano nakuye n'abana ba Philippines abana bo mu Burusiya abana bo muri umwana wo mu Burusiya arakubwira ati jewe iwacu minimum maximum wages urumva amafaranga umuntu ashobora gukora menshi ku kwezi na amadolari 500 atari ko ndi muri Korea nshobora gukorera $3,000 by'amadolari ku kwezi mfite imyaka 23 objective yanjye nafashe inzu ubu ngubu tuvugana nafashe inzu nini i Moscow ubundi kuyishyura mfite imyaka 5 yo gukora hano nkayishyura bro umwana nta hano baba ni mfite izanye wamubona arakora utuzi nka dutatu aryama amasaha 3 ku myaka 23 ngiye ngatekereza barumuna banje bari ikigari nkavuga nabo abantu bari gutekereza iki umwana mu Rusiya maratekereza inzu aratekereza retirement ye ari kuvuga ati uri mu gisirikare wacu azabona retirement retereza kumeza kumuhemba ngiyewe sinabashije kujya mu gisirikare sinarabashije no kujya ngishuri ngo nige bikambaye narangije kaminuza atubaka kanya ngomba gukora nkashaka retirement kuko iwacu imbehe zankubita ku myaka 50 sinzabasha kujya gukora tuzaturi muri mu society nzabahonte agatekereza ko muri iyo myaka azaba akubwira ati nzenze ashaka umugore nzabyara umwe nkuko umugabo se yarumuko pino gira akubwira ati ku myaka kuri imyaka yanjye ntawe nkeneye mfite imyaka nibura 15 nta muko pino nkeneye nta mugore nkeneye ndashaka ati nzamushaka mfite 35 nzagende mfite icyo mfite tubane dushaka ubuzima iwacu atari ko nibura mfite icyo ntangiriraho twebwe abana biwacu 23 uzi barimo bararwana no kwigaragaza kuri Instagram mu Rwanda baraho barafollowinga abakobwa baraho mo bari fotozanya n'abakobwa baraho nutwo babonye bakadushura mu bakobwa n'amayoga naho baryamye ariko ikibazo urakizize ibintu byose rega aho ruzinge ni mu burezi ntago ntago uzagira imigani ngo ibyejo bibarabejo nchacyo umugani w'icyongereza cyangwa mu gifaransa cyangwa mu kirikiya cyangwa mu kiyapani cyangwa mu kindi ntago baho kuko ibyo wa mpamvu mu petari gupagasa ari waratekereza ya mu 60 nagira imyaka 63 cyane uwi wacu we nta nubwo ziko 33 azayegeraho akarusi yakitwa Toria karambwiye ati iwacu winter yigeze tuba turi muri hagati ya 40 na 60 yarambwiye ati iyo ufite imyaka 63 nta retirement ufite ntushobora kwibeshya gusohoka umutima wawe tuhagarara sandumba se so ariko ibyo byose ni ukuvuga ngo ni hari responsabilité yego abo bana bagomba kugira ko hari na responsabilité environnement bakuriramo igomba kugira ya mbere cyo ni ukuvuga ngo ifo kwigisha abantu kwikunda urabizi nigeze kubaza umusaza wanjye ndamubaza namubwira ati ariko se murumuna wanjye yari ari muri centre de formation ndamubwira nta kumureba mu myitozo nkabona apiti babirabura bararenze bro yari ari muri centre de formation na Nure Ashley Young amubona kandi arusha Ashley Young kure mubwira mara kumbona abana babirabura bagera gute uzi ikintu abana bose aho bagenda bapfira abo bana babirabura environnement yabo ni yibica nta kindi uzarebe aya mapepite yose yabirabura ayishobora gukina kuri level yo hejuru mu Bufaransa cyangwa mu Bwongereza sezo zirenga 6 kubera yuko y'amafaranga atangiye kuba menshi nta vision ufite ntago ya envie ya football ibigihari kwiyantrena nicyo ariko ugasanga abana b'abazungu uburyo barankadre uburyo deja bumva siporo yabo nk'ibyo ngibyo wari uri kuvuga akavuga ati in 10-15 years ntabwo nzaba mbona aya mafaranga ndi kubona ubu ngubu kandi ngomba kuba mfite standard y'ubuzima mfite ubu ngubu igomba gukomeza mpaka mfuye kandi nkayiha n'abana banjye ubwonko bugatangira gukora byatare rero ntago bakinisha sponsorship zabo ariko time after time ukagenda ukareba waravukiye mu Bufaransa rero ushobora ngero ni nyinshi aba batipe ba Pogba ushobora kujya mu bantu usibye Kylian Mbappe
ahantu ubona buri gihe iyo environment iri serie ubona n'uburyo abantu bagenda bari serie nicyo kintu ngiye nshaka kugaruka rero kuri cyakintu cyacu special nk'abanyarwanda tugomba kwiga kwikunda tugomba kwiga kwikunda kwikunda no gukunda ikintu gukunda imico yacu no gukunda kuko nitumara kumenya kwikunda no gushira imbere agaciro kacu tuzamenya n'agaciro ubuzima bwacu bufite kuko nta gushobora kumbwira ngo umurusi yarabitswe ari umurusi ya umurusi yarabitswe ari umurusi ya diafonia ni gutekereza ejo hazaza he yarabitswe ari mu burusi ya bro dufashe abanyarwanda ijana turi muri Norvege uyu ubu ngubu ugize imana wagira na batatu bafite vision mu Rwanda abenshi twe tuba turi kuvuga ati anzasazira wenda ningera mu zabukuru aribwo mbona gutaha wenda aribwo mbona kugera gute ariko usanga icyo kintu mane ntago tugifite ndaguha abatiriki mane umujyi ntuyemo ufite abatiriki benshi ariko ibyo ari kuvuga ngo byo kuba mane baragiye bubaka ibyaro baturukamo ugasanga nk'abantu baturuka nka Antenare sibyo hano muri Norvege nibo mu gace ntuyemo nibo gusa baturuka ahantu hamwe bakagenda umujyi wabo bakawudevelopa bakanamekinga shuwa yuko n'umuntu Norwegian cyangwa nanjye ngiye mu biruhuko muri Turkey ntago ngera Istanbul singera muri niho njya muri Antalya ubu ngubu niwe mujyi wa mbere uremereye muri tourism abespanyoli bari no muri Norvege bose baturuka ahantu bita Alicante uhagiye niwo mujyi ubu ngubu uremere ugiye kuruta za Malaga mu buturisme kubera iki abaskandinavie abaespanyoli bemigiye muri Scandinavie bamekinze shwayo urumva icyo kintu ku buryo gikomeye ariko umunyarwanda niyaje avuye Rwinkwavu ageze i Burayi ni umunyakigali dufite ikintu cya komforo wenda nicyo tukanabwira na barumuna bacu aka kanya iki kintu cyo gutengamara mu Rwanda dufite kirima nziza ibintu byose biroroshye kubibona doko viva viri normale mu Rwanda biroroshye kuyibona ariko iyo viri normale abanyarwanda ikintu barumuna bacu tugomba kubafungura amaso bagomba kubona kakanya sese ni batangire barebe kiyo ivini normale nashaka kuvuga neke no kuvuga ngo dufite weather nziza dufite kirima nziza sibyo izuba rirava umwaka wose ntuzakonja ngo ntuzakenera gushyushya inzu ngo leta mu baturage Dar es Salaam tugira mu ma 45 degre bagatangira gushyira amaklimatizeri nta klimatizeri ngo wishyure amashanyarazi menshi nta gazi zaza gushyushya inzu wishyure amafaranga menshi iyo winter nyine ntayihari nyine nta n'ubushyuhe buhari bwinshi sibyo icyo kidushyira muri comfort ya mbere yo kubaho ntacyo dutekereza kubera ko ntabwo bituma utekereza ko uzakonja cyangwa uzashyushya kandi amafaranga uzayishyura mu myaka 30 utari gukora ntabwo ibyo bitekereza mu Rwanda ari nacyo barumuna bacu bagomba gutangira gutekereza aka kanya kubera ko bakamenya yuko ubuzima buzadukomerera kubera ko izi comfort turi kubamo ku myaka munsi ya 35 aka kanya imyaka yo gukora yacu tuyipfushije ubusa 15 kuva ku myaka 20 kujya ku myaka 35 dutangiye kwinjira muri fase ya nyuma y'imyaka 10 ya nyuma y'amahirwe ya nyuma kujya ku myaka 45 kuva ku myaka 45 kugeza ku myaka 70 80 icyo gihe nta mbaraga ufite zo gukora zabo ufite zihagije no gutekereza bizaba bitangiye kugabanuka ntabwo uzaba ugifata risk turi gufata aka kanya iki kintu rero tukigisha barumuna bacu yuko bagomba gutangira gutinya guhera ku myaka 45 kugeza ku myaka 90 80 ijana bazabaho bate muri cyo kimwe cya kabiri cy'imyaka izabisigaye nicyo twakagombye kuba barumuna bacu bari gutekereza aka kanya bakagira ubwoba cyane cyane ngiye kwibaza cyane ku bahungu kubera ko abakobwa aba bashiki bacu ngiye kubwiriza ukuri barumuna banjye n'abandi bose mu bafamiliya ngiye kubabwira ikintu kimwe ntabwo uzishinga bashiki banjye cyangwa ngiye mvukana n'abashiki banjye batandatu bose barashatse batandatu bashiki banjye bose barashatse nabo ubwabo njya mbibabwira ndetse no kubibona nabibwira abanyarwanda ahangaha sese njya mbabwira ikintu kimwe les filles ntabwo wabishinga kubera ko bafite investiment fizike yabo irabakorera bashobora guhera kuri fizike y'akabaho usibye tureke fizike uzireka nkubwire ikintu kimwe ariko hari indi realite
batekereza venire yabo kurusha abahungu. Nyenda gurugero. Societe zatujajinga ni mpamvu nta mukobwa nta sese iwanyu ujya kubere ku mukobwa nago akubwiye ngura mukobwa safite gahonda ntago ariko bakubajije barakubajije yani waramukunze nicyo cyo mama nicyo kibazo cyambere mugiye twega abagabo bakubaza ngo ese uri amugabo musisaje kubere ku umushere atavuga ngo umushere safite gahonda kugira gahonda se ni ikintu cyo twahereho turi kuvuga ufite isi na komforo uri kuwamo akakanya ntago bizahoraho birasaba kwendetsa neza ugatekereza neza ku buzima bwawe ukendetsa imyaka bikarangira bayo tukana kwitura nabo bashiki bacu tugaje dufata umwanya wo kubabwiza kuri yeah ariko amaze kugira ama 40 pige ubuzima burahinduka uzi stories zabo maze iminsi hari ama podcast maze iminsi numva hari ibitabo bya mujyonja numva kuma YouTube dok dikwiyenteresa cyane muri iyi minsi ku bintu bijyanye na no gushaka kumenya iyo mfite umwanya ndabyumva pe fata umwanya uhagije wo kubyumva ndi kumva cyane ku bijyanye na visa abagore nyuma ya menopause bro histoire de sombre bro nta muntu wibabwira ariko bafite ubuzima bubi cyane bw'ama depression urukumva nabo kubera iyo wabaye imyaka 20 uzi ngo you the shit ibyo bintu byose bo ntibabitekerezaho nabo kuko reka ngire ubuzima bwabo bagira iyo menopause igeze ta cyaje cy'ukwezi kwabo kurangiye batozongera kukubona yo ubuzima buri sombre bro ariko cyatanga nabo ubwabo hagati yabo ubona batabivugaho baraho just baraho uzi depression uzi uburyo ba deprima kuri ramya iyo mpamvu bose ubona nta wugeze imyaka 70 wabangiye ngiye uzi ikintu nifuza kumenya nifuza rimwe kuzagira nk'amahirwe yo kwicarana na batekereza yuko ngiye icyo kintu kirambabaza cyane kubera iki nkuko wabivuze ndagwa ibyo waruvuze ndagwa nka detail nuko ushobora nko guhura n'umukobwa ukora ari umukobwa ari umuseriveri sibyo mu type afite ubuzima bw'ameze neza afite cash n'iki uhura n'umwana akamupofuka nagukunze iki n'iki n'iki papa nta muntu ugira icyo abivugaho sibyo urukundo wawe ni byiza ariko inversa rerore umukobwa afite ishuri rye yarize akora business afite notes zo niki awe mu type mu server societe iravuga na mu type azakumarira iki bizagenda gute kubera iki I mean turi muri ryaringanira swati tuvuga ibintu uko biri tuvuga ati Imana iringana ntaribaho nago ribaho bapeti yangu mugomba kumenya yuko nta kintu ufite ure visible cyane eske biri fair eske iyo niyo modeli kuko keshi tukuna kubyumva cyane kubyumva ibyo bintu sese ibyo bintu nibyo nita ngo societe idukoramo itwigisha bitari byo bipfuye ari nabyo byakagombye kudufungura amaso tukareba icyo niho hantu bakubwira ngo niho hantu nyine bakubwira ngo unconditional love iba ku mugore ku mwana no ku mbwa ariko ku mugabo always comes with a condition yuko she don't provide you any shit of course ariyo mpamvu ngewe umuntu atangiye kumbwira ngo uburinganire ngo ibikene nicaye nkareba abahunke uburyo abahunke bitaye kuri babyara bacu bapfushije ababyeyi babo kare nkicara nkareba muri barumuna banjye nkareba nkavuga ati Imana ndamutse nciyeho wow byagenda gute bro
ninde muri mwebwe wakora nk'ibyo muzehe yakoreye ba petit frère we cyangwa ba grand frère cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo ngibyo icyo kintu wari kuvuga mana barabire ngiye kuvuga mukuru wanje mukuru adiseta bajya gutabara yarafite ubuzima bwe yameze neza nta kintu abuze sese reka nguhe n'ubundi muri aba bana bafite imyaka 18 hagize bano baturanye nti bariho barasara reka ubwire sese papa wanjye God forbid ni bangahe bamanuka reka nguhe n'urundi rugero rusa nka none n'ikindi kintu buretse ko turi kubura education nziza mu rubyiruko rw'iki gihe ari naho turi kuvuga ngo turi kubafasha akakanya nk'aba bantu 380 bari hano mu kanya bari 400 abandi gukurikira bagenda uko bagenda bazamuka bamanuka sese reka tubigishe ikintu ngewe reka nguhe urugero rwa papa wanjye nanjye ikintu byagenze sese ngiye sinywa inzoga urukumva ariko biba biturika kuri education y'umuryango n'ukuntu umuntu agutegura nibyo nahereho kare nanovuga ngo kuba umugabo birigwa urumva urabyigishwa nta nutabona isomo ryo kuba umugabo uzigera wawe kirazira rero kubona umugabo niki ubugomba kubona ubuntu umugabo uzakwigisha ariwe papa wawe yitamubonye ubona mukuru wawe yitamubonye ugira imana ugahorana rugimba no mu muhanda gutya na sese narigane bakagira icyo bakubwira bro ngiye ntajya kunywa inzoga muzeyi wanjye yarandebye nari mfite imyaka 12 urumva aranyitegereza aranjye arambwira ngo ntuzanywa inzoga kugeza igihe uzazimwe ufite ubushobozi bwo kuzigurira papa wanjye ari umwarimu ari umuhanga ni ukuvuga ngo icyo gihe yaranteze umutego kuko yabonaga ko igihe cyo kuzigurira si inzoga ni ryari nzageza igihe cyo kuzigurira kujya kuzinywa yarambwiye ati ntukanywe inzoga z'ubuntu zizakugira ntizatuma uba umugabo ikintu kizakugira umugabo ntukajye unywa inzoga z'ubuntu ni ukuvuga ngo abantu bagutumiye ibirori byabaye njyewe naguze inzoga hano mu rugo ntukwiye kuzinywa kuko ntiwaziguze wowe uzanywa inzoga kuko ubasha kuzigurira igihe nabashije kuzigurira nanyweye Heineken bro imwe mu mujyi i Kigali nagiye mu mujyi ngura Heineken bro mu buhamya ndi guha abantu aka kanya nanywe kuri Heineken ndwara umutwe umunsi wose naraye ntasinziye narwaye umutwe nywa amazi wanga gukira kuva icyo gihe sindongera kukoza inzoga mu kanwa kanjye papa wanjye yongera kunsubiriramo ijambo rya kabiri ubwo inzoga yazinkuye ubwo byaranarangiye nta nizo nzanamo byaranarangiye kuva icyo nta rukundo mfata n'ubu ngubu kandi sindi umurokore sindi icya kabiri arambwira twe twabaga iwacu kirehe mu cyaro gatore muzehe yavuye kwigisha arazanyigisha niga primaire anyigisha imibare kuko nagombaga kuzakora ikizamini cya seminari twicaranye arangije arambwira hanyuraho umukobwa haranyira agakobwa keza cyane kari kambaye akamida ahantu twari twicaye muri salo ariko hari ikirahure kinini ku buryo twamureba arangije arambwira ngura mukobwa ngo uramubona ndamubwira wambaye neza ndamubwira akugurumva icyo gihe nta kintu uramenya uri umwana primaire njya ambwira ijambo arimbitsemo na n'ubu ngubu ntiri namvamo yarambwiye turi amukobwa uramubona ngo ni mwiza ndamubwira ni mwiza ngo hari abandi bakobwa b'Yesuzi urumva njya kumubwira amazina mubwira abandi bo kwa runaka abandi bo kwa runaka musaza araseka arabarura ndabarura mubwira abakobwa beza ubwo bwarimo nabo nta ndebo ngo bagiye byari ubwana arangije arambwira ngo urabona bari abakobwa ngo iyi vakansi nzakujyana i Kigali tuzabona abakobwa uzajye no gusura Dodoma mudata wacu wundi uzabona abakobwa ngo kera nugira n'amafaranga ngo uzajye i Burayi ngo ujye muri Aziya ngo ujye no muri Amerika ngo uzabona abakobwa beza ngo rero uzakure ushake ubuzima bwawe numara kubona uzashaka umugore umwe kuko abakobwa bose ni bamwe kandi igihe cyose uzavuye umunsi ubabona aka kanya twicaranye uzabona abakobwa beza kurinda ucyuye bro ibintu yambwiye nibyo nanabwira abana aka kanya bankurikiye
umukobwa abo bakobwa bose muri kubona aka kanya mu Rwanda ngo ni beza simbukuze hano Korea gatoya ureba abana wiyahure sibyo uje muri Ethiopia ugende uje uburayi bavugana na Amerika n'ahandi hose ntaraje bro uzasanga abakobwa bose bari everywhere abakobwa beza barahari wigira ifemba narababonye ndasara urakoze wigira ifemba dore se afite umudamu afite Norvège ajya mu Bufaransa isi yose arayizenguruka manywa nijoro bro partout hari abakobwa beza ntuzagira ikibazo cyo kugira abakobwa beza barahari icyo dukomba gukora rero ni ikintu kuba abagabo tugakora tukaba abagabo tukagira icyo dushyira mu mufuka tugatekereza kuri avenir zacu hanyuma ukazashaka umugore mwiza wishimiye udahubutse mwiza wishimiye ukunyura ariko muhuje bro wagira imana ukaburi n'umugabo kuko ukuzaburi inyangamugayo nika yuko ni imana izaguherekeza kakubakira ukagerayo ya niho muragije numva naha n'abarumuna banje pe do hapo kugisemba kakanya ugomba kukumva aba barumuna bacu kigaruza ibintu barimo fesese no ari kumwe n'igikobwa icyano hari icyano hano hari icyano nta cyana cyoroshye nta cyana kigize gute nibyo barimo bro izo derire barimo aho kugira ngo atekereze nk'umwana w'umurusiya nakubwiye imyaka 23 turi hano uri kwishyura inzu muri Moscow akakanya ari kurana majora akora hano amanywa nijoro ariko ari gutekereza ku myaka 7 azaba yirangeze agataha mu nzu ye i Moscow wowe ku myaka 23 Kigali uratekereza ngo icyana kiri nyamirambo gicyoroshye gicyosha ngicyana cyose se ngo kiri he bro requesting a time ya ejo mundu zabitekereza ufite 35 uzikangura uzikangura usigaranye imyaka 10 yo gukora imbaraga ziwe zirashize ziwe zirarangiye bro nta kintu kimwe ufite ega man ngewe ibintu byose ibyo bintu byose uvuze yaba ba ariko baranabibona babona na example urebe mu kigare cyawe niba uri umupeti urebe mu kigare cyawe urebe umutipu ry'abana murebe umwitegereze nyuma y'imyaka 5 uzabumbwira kuko you waste umuntu ufata umwanya we wa mugani wawe ukagenda ukawuta mu bintu bitampaye agaciro na wa mwana ufata ikaye ye cyangwa se akikundira akazi agashira umwanya mu gucraftinga gifti ntajya atsindwa mu buzima ariko wahunze ukurikira iby'isi mana hari ikintu cyitwa ikiyobwabwenge n'abagore kandi iyo umuntu avuga abagore ntabwo ari ukuvuga ushobora gutereta ko ufite amaraso ashyushye whatever ariko icyo umuntu hano turiho turavuga ni ubusambanyi gutereta ugakunda umuntu there's nothing wrong about it ari bino bintu byo nk'ibyo byo ari kuvuga ngo cyana ngo cyoroshye kiri he icyo mbesha kiri he bice n'ibiki ukagenda epi ni nabwo ni nako ugenda wica reputation yawe yacu kuko ahantu ugenda uri bugende ubeshye uri bugende wiyemere utanga ibyo udafite utanga iroserere uguze uri uko nibyo ibora bigenda bigusenya wirarire fateroni ya banki fateroni wesikoroke urya umutungo wawe wari kuzagufasha ejo hazaza so basically niyo mpamvu njye ubundi nk'ibyo inama ya muzehe wawe ni zahabu bro kubera yuko kora ikintu cyose uri mu gihe cyacyo tunavuye no muri ibyo bintu ukanareba uko mwe muri abanyabantu b'imikino icyo kintu tunacyapuritse muri football ibintu byahinduka fresh impamvu abakinnyi bacu bagenda bakazima no kubera iki ntago bakora ibintu bagakwiye gukora mu gihe gikwiye ntago uzakina umupira ushaka gutinika Kigali yose ntago bivamo hamstring zawe ntago zizajya ntago uzajya gukina 90 ngo ugende ngo ukine save minute mu gitanda bizemera ngo bishoboka everything ni choice bro
ibintu byose ni choice nge ibintu inama ya mbere ahubwo naragira abapeti nibyo bintu muze yakubwira zamwe nzoga ruko azigure yeah true bro cyangwa umukobwa ruko ubatsa mpire yawe yeah najyaga nkumukiro rahantu runaka ah nahabona abapeti baragwe inzoga bazisariye ngo nizubuntu abantu babayefete basaze bari nkabwa nkagara kuri nyaga abana nzazigwanza nazeguriye bro nzazigurira ma na entourage yanjye wenda navuga ko yagenze ngo gutyo ko buriya abantu bajya bavuga ngo rigane ikintu namuhamagaye akava muri Kenya akazi tugakorana kuri Radio One akazamuka akabari kuri uru rwego kuba ari gukorera radio igihugu ameze neza n'ibiki byose hari ibintu byinshi umuntu urebuka reba ku muntu uyu rigane pro nawe yanabikubwira ariko ubundi riga kuki utamwe inzoga kuki utajya mu bagore je twarakoranye nafatanye ndamwe inzoga sengera amafaranga kwa era amafaranga y'abana bakire bareke bazimwa byagenze bite kuki utanwe inzoga byakugendekeye bite kuki utajya mu bagore byagenze bite yo discipline uyikurahe amubwira akantu gatoya 2005 ndangiza primaire muri vacances nagiye gusura mere yabaga muri Congo urumva nandi kuzamuka sinzi niba muri konyumva na cece nabandi nandi tukumva neza sesara gufite rwose eh ana nzamutse njya muri Congo urumva tugira ahantu nyine Congo nyine ni igihugu nyine kitari ku murongo kitarorganize iyo ujya rero mu misozi y'umurenge ugera ahantu nyine kaburimbo nyine karangira tu nyine bikangoma ko muzamuka imisozi n'amaguru ni itegeko nama ahindi choice nandi kumwe na shangazi wanje ubatuye atuye inyamata urumva we yarahazi nge nayo naravuyeyo ndi muto nyine ntazi ubuzima bwaho fresh ukuntu babuteye nyine urumva maze kugerayo nawa ngo kukumva neza muri kunyumva neza yaya turi kumva neza ubwo giye bise bivaho pe ariko duhamya sese dukeneye kuzakora sese niba navuga ngo dukeneye kuzashyiraho podcast tukajya tuganira tukigisha abagabo uburyo bagomba kuba abagabo ntabwo nzi niba aricyo tuzakora okay natwe dufite experience yo kwiga ariko byanatuma wenda tunabona n'abandi mu bakadugira ko njye mbora nk'abantu nk'abindi bintu by'abagore bigisha abagore kuba abagore ariho no njye sinzi nta nubwo njya mbibonera n'impamvu yo kubona ngo ukuntu bo babiga doko ntago mbibonamo impamvu yuko bo babigisha abagabo abagore kubana n'abagabo urumva doko abagore bakabura bigisha abagore umugore ugomba kwitwara gutya cyane utu tuntu ugomba gukora kugira ngo ushimishe umugore doko bakatwega bakatwereka utwo tugomba gukora nabo bakivugaho utwo bagomba kudukorera n'ibiki byose ariko sese ngiye mbona dukeneye ahubwo kwiga kurushaho how abagabo bashobora kwigisha abandi bagabo kuba abagabo ni nacyo kintu cyane dufatishiriza societe kuzamuka kurushaho sibyo kuko abo bagore nta mugore bigisha umugore kuba umugore umugore arabivukana kuba umugore buri umwana wawe w'umukobwa uzamubona ku myaka 12 ntago uzamwigisha kwimakia ni ibiki n'utuntu tumuza mu rwose biraho nta hakeneye kujya kubyiga mu ishuri sibyo biraza bikiza ariko bakene ariko hari arakano kumuco abana binanga iyo batinceranye na ba tuvuge nkatwe tuba dufite inkomoko muri Afrika umwana utamwicaje ngo umubwire ibyo agomba gukora imyitwarire amenye kwari rimwe nimwe agomba kugira hari indi idahwize ewe anga nje umwana wanjye ntago mbimuhisha rwose n'ubu ngo naramubwiye umva ibintu byo kuvuga ngo ufite ngo umukope naza ni muri saro aho mbareba ntabyo kujya mu cyumba urakoze cyane ntago nshaka kuba papa mukuru rwose hakirikare Regan wari uri kukomeza utubwira dukeneye podcast ni ukuri tugerageza kuganira n'abantu bakurusha experience bakugira inama ariko nawe ubona ko ari abagabo sibyo umuntu ubona ko ari umugabo imbere yawe ari uganiriza ari nawe ukuganiriza akubwize ukuri aho ngaho niho uzakura ikintu runaka urumva ntago wowe umutwe wawe ukwereka ko bigoye ariko nta kigoye kirimo kuko nkanjye iyo nyegereye mpita mbona ko ibyo uri kumbwira uri gukina nkubaza ibibazo bitatu bine nkahita nkwereka wagahereye wari umunyamakuru ukomeye uhembwa menshi ufite ubuzima
ntago mbonye ibintu wambazaga ya sanje nari mese neza rwose nahibuka amafaranga meza pe si yubona amafaranga ageze muri like reka mvuge urugero yubona amafaranga ageze miliyoni kuzamura mu Rwanda sayo ngayo ubwo ntanze show kandi show ni show iruta match ya football ya vuga sese ndi gusoma hano message ariko zabaye nyinshi to siteye ubwoba yeah yish eh abwo nabonye nange abantu banyandikiye na big up ariko like niyo twabona mu cyumweru kimwe video imwe topic eshatu twaganiraho zitarengeje mu gihe cy'iminota 50 tukashaka aho tuzatuzi postinga tukazirekeraho tugafasha abagabo kuba abagabo tukatwigisha abantu how to be a man urukumva responsibility dufite cyane cyane ariko tukibaza cyane kuri uru rubyiruko rutoya tukamumotiva no kwiheba kuko ngenge mbona nk'umwana muri kaminuza avuga ngo ngo teho ngo umugengo ndi muri kaminuza ngo ubuzima ngo buragoye wowe umutwe wawe ntago ufite kubona ku buzima bugoye kuko ntacyuzi ntana expert ntani wowe ngwi no twegere tukwereke ku buzima bworoshye nubwo natwe bro buzima munafitari kugera dufite icyerekezo turi kugiye kwerekezamo ariko umwe aho tugeze twavuga tukakira icyo tukwereka ukagira aho uvuga nubwo ntago tukubwiye ngo tuzakugira Bill Gates cyangwa tukugize nde ariko tuzaguha basic uko na wakirwanaho mu buzima kagenda wowe ntacyuze nta experience nimwe ufite no sohore kambwira wowe reka ni nko kugufata umuntu akakujugunya mu mazi utazi koga ukagenda ukidumba guzukayamira ukagira gute ariko umuntu yakwigishije urabimenya so wishaka rero kuvuga ngo uyimuramiragura amazi mu ntuze ngo giye ngo reka ngo koga ngo birakomeye koga birakomeye kandi ntabyo bize iyi nyanja y'isi ukeneye ku meeting abandi bagabo bakakwigisha kuba umugabo koga ntago uzabyimenyekanisha uzidumbure muri piscine ushaka koga none ngo utabize ngo giye koga ariko uzashaka umuntu abikwigishije so iyi nyanja y'isi rero ntago uzayoga mutahuye n'abantu bagomba kukwigisha kuba umugabo ugomba guhura n'abagabo bakakwigisha ya kimwe erega ubuzima ni ishuri rihoraho kuko even no kugira inama nabo bafite ahandi atega amatwi kugira ngo etape ariho nawe uwayiciyemo amubwira uburyo yitwara neza abizi icyo kintu nani icyo gitekerezo n'ikizo cyo kuvuga ngo kwiga ku umugabo ni materi itwara imyaka myinshi yacu uri kumva kuko ndakwa urugero reba ingukuntu ziri ku ureba ukuntu abantu bari gutana njye njya kwimariya uzi ikintu umusaza yambwiye yarambwiye ati mwana wanjye njye nta bintu byinshi nibukubwira ariko kuba umugabo ni ukwihangana ise mani icyo kintu turabagabo mani hari igihe mukozanya hari igihe utaha umuntu agashaka kukubwira how you need to handle your business ariko kubera yuko ufite integrity yawe ufite personality yawe ufite uburyo bwawe utekereza ukavuga ati no I think yuko ibi bintu nabikoze nkuko nagombaga kubikora akumva mugashwana aho gatoya ariko it doesn't mean yuko uzenga ibikapu ukagenda kuko umuntu mutumvikanye ku kintu naka you need to go icyakini vie wanjye yambwiye rero ngo umugabo ni iki umugabo ni ukwihangana ni uguca mu bintu urumva ugashinyiriza urakoze sasa hari ababire benshi reka guhitira urugero rw'ikintu cyo kwihangana there is the things bibiri ariko reka mbwire ni nako njye naje kureba okay ntago ndabana n'umugore y'igihe kirekire ngo mumenye ngire gute ariko okay navukiye mu bakobwa hari ikintu nabonye ku bagore sese nk'aho umugabo wubatse ndashaka kiri iki kimbwira kuri icyo kintu uri kuvuga bagira utuntu ariko bose maybe niko bateye kuki bakunda ambuhuye ama kuki bakunda mambuye bakambuya ni afite kuki bagira utuntu kuko kugucacinga mutuntu kandi akina
akanda atari utuntu two gukina reka ngo y'inkurugero sibyo hari umunsi umwe navuganaga n'umuntu nta nubwo ari umukopi ne doko ntago ari umukopi ntihe n'umusheri wanje nta nubwo twari ifite ibisanzwe turavugana nge numvaga ari umuntu okay nubaha unyubaha turaganiraho gatoya sinzi ukuntu navuze ibintu bura rero urumva nkatwe twa twarakuriye mu Gisaka iwacu ni mu Gisaka ariko nugira gutyo kwa wivugira ikinya Gisaka ntago byabura ibintu bisanzwe doko ni uko twakuze nk'uko umuntu we mu Ruhengera giraksa nk'umuntu we musanza giraksa nk'uko umuntu wo mu Gicumba giraksa nk'uko doko urumva gutyo u Rwanda nyine twa dutuye hano atandukanye ni uko kuba byaragenze sese ukuntu navuze mvugamo ijambo ry'ikinya Gisaka namufata nk'umu intellectuel ntabwo natekereza ko ari kuri iyo level yo gukora ibyo bintu yaraturitse araseka noneho ashaka gutuma mba ashamed ariko ngira ikintu cya doze ndadoza ndavuga okay nyine no faut pas que tu pètes trop kuri ibi bivuga yarasetse abihinti ibintu bya danje ravuga kwiri ukivamo ntago kikuvamo ntago narizi kuri umuturage kuri urwo rwego ndavuga se kwabaye iki ko nzi kuri umuhanga ni iki doko ndatungurwa cyane ku buryo yo kuva icyo gihe narumiwe ndavuga nk'utu tuntu tuba ari utuntu dusanzwe sibyo nabashije kwitira ndamukaruma mushyira en prince mwereka ukuntu igihugu giteye mwereka amateka y'igihugu mwereka ibice bigize igihugu tuvuga ibintu bitandukanye icyangugu bagira igishi mwereka ikuntu bari abagira ibintu by'ikinyagisaka iwacu uburyo umusanzu bagira aksa ikurikira nk'ibyo by'ikinyarwanda ariko bitakagombye kudutera ipfunwe sibyo n'icyo cyo uruvuze ngo kwihangana utabaye umugabo ngo kontrole icyo kintu cyo kugira ikintu cyo kwihangana kandi gitutse ku kantu gatoya so bisaba kuba ibintu birebire ya ariko justement l'art yo guperfectionna kuba umugabo mwiza nuko discerna utwo twepisode twose utwo tuntu bakukiba tugira na icyo bashaka kukubaza ndagwa nk'urugero ukuntu wabaye wabijeye neza wowe wese ubitwaramo uko reka nkweduke sanzi uko wenda utabyumva wari ufite posibilite yo kumwitinjije ukamubwira ati igihugu cyawe nta nubwo unakizi ntago uri fiere twese ntabwo turi abanyakigali ukabitwara muri ya ntuza yo kumwereka yuko tayite blesse y'izo rikanemanz de we noneho ariko aho ngaho ntabwo uba ubaye umugabo aho ngaho uri umwana kubera yuko niba umuntu emotionnellement icyo mbere cyo ugomba kumenya yuko abari n'abategarugori n'abantu ce sont des êtres émotionnels n'abantu bagira ama emosiyo n'abantu bakora ndagwa nk'urugero utitonze nda umunyu umunyu uterekwa muri parti y'akabati ukawufata ukayiteka mu yindi parti y'akabati iyo utitonze biba bibi kandi iyo mugiye kubifinga ntabwo icyo gihe bita biba umunyu bihita biba utundi tuntu twose twabaye muri pase twageze gute nabwo nk'urugeruje abagabo babana n'abagore ako kantu bashobora kubyumva umunyu ukaza ukavuga ati akaza akavuga ni umunyu ni ndawo ushize hano kuvuga ni ngewe umunyu ntabwo ari hano kuvuga ikibazo kiri ni akabati.